ahangaha ni nyuma y'uko abanyarwanda benshi bari bategereje igisubizo perezida wa repubulika Paul Kagame ari buhe umunyamakuru Oswald Mutuyeyezu usanzwe ukorera ikinyamakuru cya Radio and TV 10 wari umubajije ku bijyanye n'ifungura cyangwa se gutangira gukora kw'insengero zari zarahagaritswe mu mwaka w'2024. Abantu benshi rero bakomeje kugira amatsiko bati se perezida wa repubulika ni ikihe gisubizo yabashije kuba yaha uyu munyamakuru wari umubajije ku bijyanye no gutangira gukora kw'insengero zimaze igihe kirenga umwaka zidakora. Ba nyirazo bakaba barakoze ibishoboka byose kugira ngo babe bahabwa uburenganzira bwo gukora, ariko bakaba barategereje amaso yaraheze mu kirere. This is real vibe. Nkwibutsa neza ko nimba ari ubwa mbere ugeze hano, nawe ukwiye kwiyandikisha cyangwa se ukwiye kwiyanzuza ugakora subscribe hano kugira ngo inkuru n'ibiganiro byacu byose bijye bikugeraho. Muri iki kiganiro rero ugiye gukurikira ikiganiro cyangwa se ugiye gukurikira igisubizo perezida wa repubulika Paul Kagame yahaye uyu munyamakuru ku bijyanye no gukora cyangwa se gutangira gukora kw'insengero zimaze igihe zidakora. Nge nitwe Eric wacu, reka dukurikire ibijyanye n'igisubizo nyakubahwa perezida yahaye uyu munyamakuru Oswald Mutuyeyezu. Ibirebana n'insengero, abanyirinsengero basabwe kugira ibyo bavugurura, barabivugurura bashyiramo amafaranga, nabyo bigiye gusaza zitarataha. Iyo bibagewe nta nsengero nafungura nimwe. N'ibyo dukora tubikora nyine byose kugira ngo abantu nayo insengero muri development, muri ibi byose twavugaga intambara ziri ku isi na survival y'igihugu, insengero zifitemo uruhare iki? Nazo ziratanga akazi se? They are just cheating. Abenshi they are just cheating. Ariko mubahehe mwebwe? Ngewe ibyo mbona ko ari abantu huzuyemo ububande gusa, kurwana n'ababande bari mu churches nabyo nta mpuhwe mbifitiye na busa rwose. Ariko mwebwe abakoroni barabarindagije, namwe murarindagira. Ubu ibintu twirwe tuganira ibintu bya church, isengero wagiye mujye guhinga mworore mujye gusenga nushaka usengere kuri telefone. Ibyo churches aho byaturutse ntuhazi, churches ahantu hose ziri ahubwo ndetse buriya nuko dushaka gushyira ibintu mu kuri, ntitudashaka guhutaza abantu, tugira kwigisha naho hafunzwe nke. Ikibazo kirimo nyakubahwa perezida wa repubulika, kubera hari uturere tumwe zifunguye, abaturage baturuka mu turere aho zifunze bajya gutera umubyigano. Naho tuzazifunge ahubwo. Yes, aho ziri ubwo tuzazifunga bajye basengera mu rugo rwose. Iri senga abanyafurika